Hano kubwe cyaha cy'ubutobozi ntwara amafaranga y'abantu nyakura ku masimukade yabo tukaboherereza SMS tukababwira ko ari impano MTN bageneye nicuza ububwa nakoze nkaba nanone nicuza abantu naba narateshije igihe cyabo ari uwaduhaye ari n'utaraduhaye yahagararaga akava muri gahunda yari arimo tukaba tumushyize mu wundi murongo atigeze ategura turagira ngo tubwire abanyarwanda bakigwa mu mitego nk'ingi yoroshye kurindaho utanga ibanga umubare w'ibanga ukoresha kuri telefone yawe bakarinda bakakwiba abanyarwanda rero nibajijuke bareke kugira ngo abantu umuntu ajye ahagarara hariya gusa bibe ava hayibe umwaka umwe ibiri itatu ine nk'uko yabivugaga. Nitwa Niyonzima Valence abankomoka mu ntara y'Amajyepfo akarere ka Nyanza umurenge wa Cyabakamye akagari na Kakarama no mudugudu ni Karama. Basubira impamvu iri hano? Ndi hano kuvuga icyaha cy'ubutobozi nkora ntwara amafaranga y'abantu nyakura ku masimukade yabo. Ubikora mu buhe buryo ku buryo burambuye wabwira umuntu ati iyo ndi gutubura mbigenza gutya watubwira? Bo ibyo bintu twabikoze mu buryo butandukanye buri gicuko cyagendaga kiba niko ngiye kukivuga tubitangira hagati yo mu mpera za 2017 no mu ntango za 2018 twahamagaraga abantu tukaboherereza SMS igizwe n'amafaranga 75,000 tukababwira ko ari impano MTN bageneye ubwo ngubwo twamara kuyiboherereza umuntu akayakira tukamubwira ko ayo mafaranga ataragera kuri mobile money ariko tugiye kuyamushyiriraho mu kuyamushyiriraho rero twamwakaga indi telefone akaduha indi telefone tumuhamagaraho yamara kuyiduha tukayimuhamagaraho ya indi twoherejeho SMS tukamukandisha akanyenyeri 182 akanyenyeri umubare rimwe akanyenyeri rimwe nanone akanyenyeri nimero wateguye ijyaho amafaranga warangiza ugashyiraho akanyenyeri ugashyiraho umubare w'amafaranga uforesheje kwari uguforesha kuko tutabaga tuzaho umuntu afite kuri simukadi ye yarangiza nabwo agashyiraho akanyenyeri icyo gihe hahitaga hajyaho iyo bitanga impamvu yabaga bya 75,000 twamuhaye bitariho akabyandikaho inyuma tukamubwira tuti ayo ngayo nibwo agiye kujya kuri konti kabwira noneho shyiraho pini yawe maze yakire agashyiraho pini yewe agafite amafaranga angana na wa mubare twavuze yahitaga aza kuri simukadi yacu yaba ntayafiteho bikanga nta nubwo icyo gihe bandikaga ngo icyo gikorwa ntikibashije kuboneka ibyo bije nyuma bari bafite ijambo bandika ry'icyongereza ugahita nibwo aba gutakiza ariko ugahita umenya sinye yuko ayo mafaranga atariho uko ngira ukamukandisha ukajya munsi ya wa mubare noneho wari wavuze yaba yafite amafaranga akaza ibyo byaje rero kurangira kuko ibyo twabikoraga twari abantu barindwi ubwo ibyo biza kurangira n'aba bantu turatandukana dusigarana na batatu abandi batatu bagenda bajya kuba mu Gatsata dusigaranye nabo batatu rero hari icyaje gupfamo hahandi wandikaga impamvu MTN sinzi uko yabigenje bivaho bimaze kuvaho wajya uhamagara umuntu noneho yabona ya mafaranga atagiyeho biranga pe bikanga bikemera bake cyane
bikemera bakeye biza kubaho tuza guhindura tumaze guhindura ha handi hajyaga impamvu tubonye ko hatagikunze tugerageza uburyo inyuma ya kakanyenyeri inyuma y'urwego twumvisha umuntu yuko ashyiraho nimero ze akongera agashyiraho urundi rwego mu byukuri ibyo ntago byakundaga ngo bigire ariko twebwe n'ubundi amafaranga ntiyaburaga kuza akaza dukoresha ubwo buryo ibyo ntago byarambye kuko mugenzi wacu umwe yarabikoze arangije abikuza amafaranga ku muajenti umuajenti baramufungira bamufungiye yari yabikuje ku muajenti baziranye aramufata amufatira Kimisagara bamufatiye Kimisagara asubiza amafaranga kuva ubwo yahise yitahira naho ahita agenda ajya mu cyaro dusigara turi babiri muri ubwo rero turi babiri twahinduye uburyo kuko guhamagara umuntu umubwira ngo ni kuri MTN abantu bari bamaze kubimenya ubibwiye wese ukabona arabyanze ubibwiye wese ukabona arabyanze nko mu cyumweru tukaba twabonamo amafaranga umunsi umwe wonyine biza kurangira turongera turahindura dushaka simukadi icuruza mobile money tuyigura n'umuhungu wari umumotari ariko we ntiyarazi gahunda tugiye kuyikoresha tuyigura tumubwira yuko tugiye gukora gutanga umwana akadukorera mobile money none ya simukadi icyo yadufashije twacekingaga amafaranga kuri nimero y'umuntu ariko dufuoresheje tukacekinga wabona ariho ukamuhamagara ukamukandisha gutyo byihuse mu kanyenyejana na 82 nk'uko nari nabivuze bwa mbere ugahita uyatwara atanamenya n'ibyo atanze we rwose ibyo rero ntago byarambye kubera yuko iyo bakuregaga iyo babwiraga kuri MTN ya simukadi bahitaga bayifunga iyo byabaye ku masimukadi atatu yonyine turabireka burundu turabireka dushyiramo pause hashize iminsi mikeya turongera duhindura gahunda ariko ubwo twari babiri twenyine noneho tukabwira umuntu yuko irangamuntu ye yayibaruje amasimukadi menshi kandi bitemewe yaragomba gutunga simukadi eshatu none hakaba hariho enye tukamubwira yuko agomba kwegera ibiro bya MTN bimwegereye bakazimugabanyiriza yaba adafite umwanya tukamufasha mu by'ukuri ntabwo twamufashaga ahubwo ni bwa buryo twahitaga dusubiramo bwo gukandisha ariko twarabanzaga tukamucisha mu kanyenyeri nako turabanza tukamucisha mu kanyenyeri 125 urwego agakurikiza amabwiriza bajya kumuha SMS ya nimero zimubaruyeho amaze gushyiramo nimero y'irangamuntu harimo bo bazishyiramo bagasanga koko amasimukadi yari afite kandi atayazi hari noneho nashyiraho akavuga ati si ko mfite simukadi ebyiri izindi mumbwira zirava he umugambi wacu aho ngaho waba gupfuye ntitwabaga tukimukandishije yabaga tubonye ariko usanze afiteho nimero eshatu ataratoze agakanda tugahita tumujyana mu kanyenyeri 182 impamvu twamujyanaga mu kanyenyeri 182 kandi twamubwiye ko ari gukuraho nimero twamubwiraga yuko simukadi zose zavuye ku murongo ari amaserivisi turi kumusubirizamo agakanda ngo arimo arasubizamo amaserivisi tukamubwira akanyenyeri 182 akanyenyeri umubare rimwe akanyenyeri umubare rimwe nanone akanyenyeri nimero tukamubwira iyi nimero niyo tugiye kugukuraho agashyiraho akanyenyeri tugashyiraho amafaranga tugereranije arangiza twageraho hapini tukamubwira ati se urashaka ko amaserivisi yawe yose yasubirana
ati ndabishaka ati se pini tugusubize iya mbere cyangwa urashaka indi ya kabiri ati ndasubira ni ya mbere yishyireho inyuma ushyireho urwego akayishyiraho yashyiraho yafite amafaranga araza yaba atayafite ubwo nta yaza nyine ariko ibyo nanone twabikoraga tukivuga ngo ni kuri MTN ijambo MTN abantu baje kurihaga kuko akenshi n'ubundi ni iminani ibiri duhamagara ntago tujya duhamagara umunani umwe bararihaze bahamagara umuntu ugasanga reka da ibintu arabizi turarihindura noneho turavuga ngo ni kuri rura tuguhamagaye ubwo nibwo buryo bwakoraga twamubwira ngo ni kuri rura tuguhamagaye uzi ruri icyo ari cyo akagira ubwoba agakanda ngo turimo turamukuraho nimero nk'uko n'ubundi bwa mbere byagendaga muri MTN amafaranga tukayatwara uko nguko ibi bintu bimazemo igihe kingana iki nk'uko nabitangiye twatangiye kubikora hagati ya 17 mu mpera kugeza n'ubu mwabitekereje gute timu yanyu mwaje kwiforominga gute kugira ngo mukorane ntabwo ari timu ifatika cyane kuko nari ndi i Kigali mbana n'abahungu b'aba ajenti ariko ngiye nkora ubuyede ariko ntabwo twabanye igihe kirekire nari mpamaze nk'icyumweru cya mbere narahageze ndarwara cya kabiri ndarwara icya gatatu nari muzima abo bahungu b'aba ajenti abo bana bandi twakoranaga bo bari barabitangiye mbere bakaba bafite ngo uko babaha amayinite uko babagurira amayinite noneho baza kubakura mu cyaro barabiyegereza mu kubiyegereza rero nibwo baje aho ngaho nabaga uwo twatwaye amafaranga menshi twamutwaye 198 ariko ntago twayatwaye ntitwabashije kuyatunga igihe wagiye kuyabikuza kuri simukadi yanjye ibaruye kuri njyewe nyabikuza ku muajenti n'ubundi tuziranye umuajenti ayo mafaranga yari ay'umuntu w'i Bugesera bahise bamufungira uwo muajenti bamufungiye aza kunshaka aje kunshaka duhamagara wa muntu w'i Bugesera ngo tumusubize ya mafaranga mu ajeti agira ariko ibyo nabikoraga kugira ngo n'ubundi ntagaragara imbere y'ubuyobozi amafaranga twahise tuyasubiza wa mu ajeti ajya gufunguza asubiza ayo namuhaye ye mushubije nawe ayasubiza uw'i Bugesera bahita bamufungurira simukadi ayo ntabwo twabashije kuyatunga uko nafashwe nanjye ntabwo nkuzi nafatiwe Kimisagara maze kwambuka karara imbere y'ibiro by'umurenge utunga simukadi zingahe ya ziriya simukadi urega muri kureba buriya ntabwo zikora kubera yuko MTN yaje gukanguka simukadi washyiraho amafaranga umuntu yahamagara bagahita bayifunga bashyiraho amafaranga bagahita bayifunga buriya ziriya simukadi nyinshi murabona zaranavunaguritse namwe bigaragara ko iyo mumaze kwiba umuntu akabahamagara nyuma asanga simukadi yavuye kandi mukamukoresha simukadi nyinshi babaga bayishe babaga bayishe ubwo nimero y'irangamuntu wabaga ufite uhita usiba iriho ugahita ushyiraho indi nimero y'irangamuntu hari ukuntu uhura n'amafotokopi y'irangamuntu cyangwa se mo kimwe ugahamagara umuntu yakubwira ngo nimero mfite ni imwe ugahita umubwira ngo duhe nimero yawe y'irangamuntu akayikwihera utubwiye ko wakoraga ikiyede ibyo aribyo byose biriya ni ibintu bisaba ubuhanga n'ubushishozi ndetse n'ikoranabuhanga ufite umuntu wabigishaga kubafasha izo porosedire zose oya nawe abo bana sinamenye ubu kuko babitangiye nanjye byarangoye kugira ngo mbimenye nkibagiramo
niyo mpamvu ku irangamuntu yanjye ariho simukadi nyinshi nibagiramo giye akazi kanjye kwari ukubikuza ariko tumaze gutandukana nabo ngabo bandi urumva ko amafaranga twagendaga tugabana yarabaye make nuko nanjye nabyize rero ewe byinshi cyane ndicuza niki wicuza nicuza ububwa nakoze nuko nagayishije umuryango wanjye ajya mu bintu bidahuye nkaba nanone nicuza abantu naba narateshije igihe cyabo ari uwaduhaye ari n'utaraduhaye yahagararaga akava muri gahunda yari arimo tukaba tumushyize mu wundi murongo atigeze ategura ubwo ni ubuhemu bwa mbere nta kintu gifatika impamvu nta kintu gifatika n'utuntu naba narakoze mu rugo sijye wadukoze natangaga nk'ubwo cyasabaga gukora amafaranga nk'ibihumbi nka 500 umugore yarabimbwiraga yabimbwira nkamubwira ngo mfite 100 cyangwa mfite 200 nkamuha nk'ayo ngayo kandi ayandinzwe ajyana mu bintu bidafite akamaro nigiyemo kunywa inzoka nigiye kugira ufashwe mugenzi wawe mwakoranaga yasigaye urumva hari kiri bworohereze uburyo tumaze iminsi 3 turi kumushaka kandi ntekereza yuko ibyo bintu ari nabigizemo uruhare ku buryo nabo twari turi kumwe bahagaze aha ngaha babivuga sinigeze nkuraho telefone ntabwo telefone twayikuyeho twifashije telefone yanjye ziriya simu kadi ziri hariya ziri registered ku ndangamuntu zitandukanye zijya ku irangamuntu zitandukanye wasanga buriya harimo n'iza ari ku irangamuntu yanjye kandi zijya ziri ku ndangamuntu atandukanye murakoze cyane yafashe ejo yafatiwe hano mu mujyi wa Kigali kugira ngo ibyinshi arabibwiriye ibyo yakoze ntabwo ndi bubijyemo kubera ko avuze ibintu byinshi cyane icyo twavuga gusa ni ibintu bibiri icya mbere ni uko abakora nka we bakwiye kumva ko inzego zibishinzwe ziba zibakurikirana bityo bakwiye kureka ibyo bakora kubera yuko guhanga umurimo cyangwa se kugira umwuga wo kubeshya wo kwitira icyo utari cyo wo kwiba wo kuriganya amaherezo bikugwa nabi bigira ingaruka mbi ibyo rero abamubona babikora bakwiye kubireka ababitekereza bakwiye gusubiza ibitekerezo byabo mu bitereko bakabivaho icyo ni kimwe icya kabiri ni ku baturarwanda bagishukwa n'abantu nk'aba ngaba bashaka kugira ngo babibe ngira ngo babyumvishije uburyo bakoresha babanje kwiyitirira MTN bisa nabo bimenyekanye none baritirira rura ngo abantu bakagira ubwoba inzego zose cyangwa se n'ibigo by'abikorera bibereho kugira ngo bitange serivisi ku Banyarwanda ntabwo bibereho yuko niwumva yuko umuntu runaka ari umukozi w'icyo kigo aguhamagaye ukwiye kugira ubwoba ahubwo ukwiye gushira amanga ukamubaza kugira ngo n'ukiyitirira atagikorera ahita atahurwa ingero nuko yakwitira MTN hari nomero za MTN ziba zaragiyeho ngira ngo ibyo bigo bigenda bikora itumanaho bivuga aho ugize ikibazo aho uhamagara bakwiye kureba rero koko niba ari abakozi bakaverifiya neza bakitegereza bakareba niba ari abakozi ba MTN niba ari rura nayo itanga inomero ziba zanditse no ku modoka hirya no hino cyangwa n'ahandi umuntu akavuga ati ariko njyewe reka ndebe iyi nomero kuko niba ari impamagara ariko rero rwose turagira ngo tubwire abanyarwanda bakigwa mu mitego nk'iyi yoroshye kurindaho utanga ibanga umubare w'ibanga ukoresha kuri telefone yawe bakarinda bakakwiba rwose yuko atari byo kandi ngira ngo babyumvishije bashobora kutabwira ngo ushyiraho amafaranga akarebo bayishyuriraho iyaje baba bahiriwe bakayatwara iyataje nta gihombo bakoze n'ubundi kuko bari bagamije kwiba abanyarwanda rero nibajijuke bareke kugira ngo abantu umuntu ajye ahagarara hariya gusa bibe ava hayibe umwaka umwe ibiri itatu ine nk'uko yabivugaga gutangira mu mpera z'umwaka 2017 ntabwo ari byo rero nicyo twagira ngo tuvuge abatari hano bazafatwa nabivuze abakoraga nabo bazafatwa
abatakoranaga nabo babikora bazafatwa, ababitekereza bakazabikora bazafatwa. Ubwo nicyo tutamenya nibyo umuntu atekereza, ariko ibyo umuntu yakoze akabikorera umunyarwanda bitari byo tukabimenya turabikurikirana. Nka bya binungwa karenze umuntu akarushya amagara turamushyikiza urwego rw'ubugenzacyaha rumukorera dosiye rumujyana mu bucamanza, ubucamanza bukora akazi kabo. Ubundi umuntu yakibaza, hari abantu badukurikiye bavuga ati hari turahamagarwa ariko ntituzi uburyo bwihuse bwo gutanga amakuru ku bantu nk'aba baba baduhamagaye twamaze kuvumbura ko ari abanyabyaha cyangwa se ari abesikoro. Se haba hari uburyo bworoshye bwo ariko buroroshye izo nzego zose zigira uburyo zinavuga uburyo awuhamagara. Ntekereza ko nawe ukoresha itumanaho uzi nomero zo guhamagara kuri MTN igize ikibazo cya serivisi, izo zirazwe. Ahubwo iyo ngira ngo bavuze amafaranga ntabwo izo nomero zibuka, sinzi ikibazo kiraho. Niba ari uko baba bakubeshye, inomero zarura zirazwe. Iyo baguhamagaye bakavuga ibintu by'amafaranga, ngira ngo uhite ujuka ukavuga izi nomero ntabwo nokorwa, ukwiye guhita wongera izo ubaza ko umuntu ukubeshya aravuga ko akora icyo kigo. Niba ari umupolisi, inomero za polisi zirazwe. Bambe avuze polisi ko ari guhamagaye, ari muhamagaye, ugomba guhita uhamagara utari kose kuko uyu muntu n'umupolisi ukambwira ibi n'ibi. Ntekereza rero ko ari abantu kwa maso bakareka kugwa mutego gusa ngo iyo baguye amafaranga. Ngira ngo hari n'ababaza n'abo tuya batugana bakatubwira ngo umuntu arambwira ngo ndamuha miliyoni eshanu ngo anyungukire eshatu. Iyo business sibaho mu kwezi kumwe, abantu bareke kugwa mutego rwose woroshye cyane nk'uwo nguwo. Bakure bamenye yuko hari ibisambo hanze hano, ahubwo baduha amakuru gusa ibyo bisambo bifatwa. Yes, ko barimo gukurikirana Big Town TV, mwonje mwiriweho. Ndakeka ko mumeze neza cyane kandi mukamurimo gukurikirana Big Town TV buri munsi. Munibuka gukanda subscribe kugira ngo amakuru yacu ya buri munsi yabashe kubageraho mu buryo bwiza cyane. Twongeye twagarutse hano kuri Metropolitan Police i Remera, kuri headquarters. Icyo tuzanye hano uyu munsi ni inkuru y'ababajura badutesha imitwe amanywa na nijoro mu bikorwa bitari byiza bakoresheje itumanaho, telefone, sim card n'amanyanga atari meza. Babigenza gute, babikora gute? Ibi byose ngira ngo mwabikurikiranye. Uyu mugabo akaba yitwa Niyonzima Valence, akaba afite imyaka 41, akaba akoresha ama sim card agahamagara abantu akababwira ngo batsinde amafaranga kuva kuri MTN abeshya abantu akabarya amafaranga akoresheje amayeri atandukanye. Byose mwabyumvishe, nago ari ibintu byiza mu byukuri kuko ni amakosa kwiba.